Yesu ashimwe cyane bene data, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu. Amazina yanjye nitwa Wilson Rutagungira, nkaba ndi umwana w'itorero apostolique. Imana ikaba yashimye ko uyu munsi ari jye ubagezaho ijambo ry'Imana dukoresheje ikoranabuhanga cyangwa se WhatsApp. Nabyo tukaba tubishimira Imana ko nabyo bishoboka, kuko hari igihe n'iki cyorezo cyari kuza n'ibi ngibi bidashoboka, ariko Imana ishimwe ko yemera ko abana bayo dukomeza guterana tukumva ijambo ryayo kandi binyuze kuri iri koranabuhanga. Rero nk'uko nabibamenyesheje cyangwa se baberetse, uyu munsi dufite ingingo cyangwa se ijambo ry'Imana turi buganireho rigira riti kuki Imana yemera ko imibabaro itugeraho. Ngira ngo twese mu isi hano nta muntu utagerwaho n'ibibi. Umuntu abaho akagira igihe cy'ibyishimo, akagira igihe cy'imibabaro, nk'ukuntu ijambo ry'Imana ribivuga, ikintu n'igihe cyacyo. Twese rero hari igihe Imana yemera ko ibyo ngibyo bitugeraho. Hari uhura na accident akagira ubumuga atateguye cyangwa atanashakaga. Hari ushobora kuba yarize akarangiza n'amashuri menshi ariko ugasanga ntabonye akazi, akabaho afite inzara, akabaho hari ibyo atabona kandi akeneye. Ibyo nabyo bikamutuma abaho ababaye. Hari abenshi bagira urushako rwabananiye, we akaba rwose yumva ari muntu muzima ariko afite wenda uwo bashakanye wamunaniye. Ibyo nabyo bibaho, umuntu akabaho ahangayitse atishimye kubera icyo kintu. Hariho abagira gutya abagabo cyangwa abagore bavuga ati ndashaka divorce kandi wenda we atabigambiriye. Mbega buri umwe wese hari ikintu kibi kijya kimugeraho. Imiryango yacu ugasanga ibaye itunaniye, umuntu akabyara yishimye ariko abana bakamunanira. Buri muntu wese afite ikintu kibi kijya kimugeraho. Rero niyo mpamvu nibaje nkavuga ati ariko kuki Imana yemera ko ibintu bibi bitugeraho, tugasenga tukiriza ubusa ariko ibyo byose bikakomeza bikatugeraho. Kugira ngo rero tubyumve neza, ndashaka kugira ngo tuganireho cyane cyane kuri iki kintu. Ese ni izihe nyungu Imana ikura mu mibabaro yacu, cyangwa se n'abantu ni iyihe nyungu cyangwa se ni izihe nyungu tujya dukura mu mibabaro tunyuramo? Kugira ngo rero tubyumve neza, ndagira ngo twibaze ibibazo nka bitanu. Nubwo ushobora kwibaza ibibazo byinshi, ariko biragufasha kumva ese inyungu njya nkura muri iki kintu kinanyuzemo kitari cyiza ni izihe. Reka twibaze ikibazo cya mbere. Ese uyu mubabaro cyangwa se aka gahinda unyuramo kaba kagufasha gukomera cyangwa se kwizera Yesu Kristo? Icyo kibazo ndagira ngo ukibaze. Kaba kagufasha kugira ngo ubashe kwizera no kwemera umwami wacu Yesu Kristo? Ndagira ngo ubyibaze mu mutima. Kugira ngo tubyumve neza, reka dusome icyanditswe kiri mu Baheburayo ibice 4 umurongo wa 15 tugeze ku wa 16 twihuse. 15 haragira ati kuko tudafite umutambyi mukuru utabasha kubabarana natwe mu ntege nke zacu, ahubwo yageragejwe uburyo bwose nkatwe, keretse yuko atigeze akora icyaha. Nuko rero twegere intebe y'ubuntu tudatinya, kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo gutabara mu gihe gikwiriye. Yesu ashimwe cyane. Hano turabonamo Yesu Kristo batubwira ko yababajwe cyane. Yesu Kristo yarababajwe cyane. Hano Yesu Kristo yatweretse inzira y'ukuri yo kunyura mu mubabaro. Umubabaro nawe yawunyuzemo. Iyaba iyi mibabaro twebwe itatugeraho, ntabwo twagahaye agaciro uriya mubabaro Yesu Kristo yagize. Imana rero ijya yemera ko tunyura muri iyo mibabaro kugira ngo tubashe guha agaciro uriya mubabaro Yesu Kristo yanyuzemo, kugira ngo twumve agaciro k'imbabazi n'ubuntu yatugiriye.
Reka dufate urugero, niba umuntu atarakubiswe inkoni ngo yumve uko inkoni ibabaza, niba umuntu ataranyuze ku mahwa ngo amujombe yumve uburyo ihwa ribabaza, ntabwo ashobora kumva agaciro k'ikamba ry'amahwa Yesu Kristo yambaye, ntabwo ashobora kumva agaciro k'inkoni Yesu Kristo yakubiswe. Ubwo umuntu yaba twarabayeho iyo mibabaro tutayigira, ntabwo dushobora kumva uburemere Yesu Kristo yanyuzemo. Iyaba inzara itaturya, ntabwo twakumva uburyo Yesu Kristo yiyirizaga iminsi 40 atarya atanywa. Ntabwo dushobora kumva ku kababaro Yesu Kristo yababajwe, ku guhangayika yagize. Ariko iyo inzara ikuriye ugasoma ijambo ry'Imana uburyo Yesu Kristo yamaze iyo minsi yose, uhita wumva agaciro k'imbabazi yakugiriye. Rero Imana ishobora kuba ishaka kugira ngo umenye, ese iyo mibabaro ndimo kunyuramo irimo iranyumvisha ko Yesu Kristo koko yanyitangiye. Ibyo bizagufasha kubiha agaciro cyane. Icyo kibazo rero wakibaza, ese koko ubuzima ndimo kunyuramo bushaririye, Imana irashaka ko namenya agaciro imbabazi Yesu Kristo yangiriye? Icyo kintu tugitekerezeho. Rero iriya ni inzira Yesu Kristo yatweretse y'umubabaro yanyuzemo, kugira ngo natwe tuwunyuremo, tubashe kumenya agaciro, tubashe kubiha agaciro mu buryo bukomeye. Icyo kintu niba sinzi niba tucyumva neza. Ikibazo cya kabiri nshaka ko wibaza, ese Imana yaba ishaka gukoresha cyangwa kwifashisha uwo mubabaro unyuramo kugira ngo ibashe kugucisha bugufi? Imana yaba ishaka gukoresha ubwo buzima bushaririye ubayemo kugira ngo ubashe guca bugufi, cyangwa se ibashe kukwigisha guca bugufi? Turaza kwibaza ibibazo byinshi, nawe nitujya gusoza natwe turaza kwitekerezaho, turebe icyo Imana idushakaho. Noneho ku kibazo cya kabiri, kugira ngo wenda tucyumve neza, reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Mika. Mika ibice 6 umurongo wa 8. Haravuga ngo, yewe mwana w'umuntu we, yakweretse icyiza icyo ari cyo. Icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Ni ugukora ibyo gukiranuka no gukunda kubabarira no kugendana n'Imana yawe wicisha bugufi. Icyo nicyo Imana yabigushakaho, nawe uze kubyibaza mu mutima wawe. Ibyo urimo kunyuramo, ese Imana yabishaka kugira ngo ubashe guca bugufi? Ibyo ngibyo byibazeho. Hari igihe waba ubayeho uremereye, wumva isi uyifite, ukumva nta kibazo wagira. Ese Imana yabishaka kunyuza muri uwo mubabaro kugira ngo ubashe kugira guca bugufi? Reka twongere dusome Gutegeka kwa 2. Gutegeka kwa 2 ibice 8 umurongo wa 2. Haravuga ngo, kandi ujye wibuka urugendo rwose rwo mu butayu Uwiteka Imana yawe yakuyoboyemo iyi myaka uko ari 40, kugira ngo igucishe bugufi, ikugerageze, imenye ibyo mu mutima wawe, yuko wakitondera amategeko yayo cyangwa ukayitondera. Abisirayeli bamaze imyaka 40 mu butayu mu rwego rwo kugira ngo ibacishe bugufi, bongere bubahe Imana, bongere bumve ko Imana ari ikomeye, bongere bumve ko Imana ari ihambaye, bagira guca bugufi. Ariko ibyo byose babinyuzemo cyangwa se babigezeho kubera ko banyuze muri ya mibabaro, ya myaka 40 bari mu butayu batari iwabo, bari ahantu habi, babona ibyo kurya bigoranye, babona amazi bigoranye, barongera baca bugufi, bongera kubaha amategeko y'Imana, bongera kumva ko Imana ari ikomeye. Icyo nicyo kintu Imana ijya igashaka kugira ngo twongere duce bugufi. Ese wakibaza icyo kibazo, iyi mibabaro waba uyinyuramo kugira ngo uce bugufi, wongere wubahe Imana, wongere wumvire Imana? Icyo kibazo nacyo twongere tukibaza. Buri muntu wese araza kugira aho yibaza ibibazo byinshi, nka 5 nabahaye, ariko turaza kugira aho twibaza ibibazo byinshi. Kubera iki ibintu ndimo ese naba mbifitemo inyungu? Imana yaba ifitemo inyungu? Turaza kubyibaza. Ikibazo cya 3 ushaka kugira ngo
twibaze, ese Imana yaba ishaka kugira ngo izamure ibyiza cyangwa se imiterere myiza muri jye, icyo twakwita karite cyangwa se imico myiza muri jyewe? Kugira ngo nabyo tubyumve, reka twongere dusome Abaheburayo, dusome Abaheburayo ibice 5 umurongo wa 8. Haravuga ngo nyamara nubwo ari umwana w'Imana yigishijwe kumvira kubw'imibabaro yihanganiye. Hano umuco mwiza twakumvamo, dushobora kumvamo kumvira. Yesu Kristo nubwo ari umwana w'Imana, nawe yanyuze muri iyo mibabaro, yigishwa kumvira Imana. Ese ibyo bintu waba unyuramo, Imana yaba irimo kwigisha kumvira? Wongere wibuke amategeko y'Imana ukayumvira. Ibyo udakora neza ngo ubikorere Imana mu buryo bukwiriye kumvira, cyangwa se ukwihangana. Iyo ni imico myiza, kumvira, kwihangana, gufashanya hagati yacu. Ese ibyo bintu Imana yaba irimo kubikwigisha? Icyo kibazo nacyo kibaza. Ikibazo cya 4 nihuse, ese Imana hari ibintu yaba ishaka kugukosora? Hari ikintu Imana ishaka kugukosora, ikaba yaremeye ko ibyo bintu bikubaho kugira ngo igukosore? Reka twongere dusome Abaheburayo 12 umurongo wa 11. Haravuga ngo nta gihano kinezeza ugihanwa, ahubwo kimutera umubabaro, ariko rero hanyuma cyera imbuto zo gukiranuka zihesha amahoro amenyerejwe nacyo. Nta muntu wishimira igihano yahawe, ariko nanone ngo kimutera umubabaro, ariko rero hanyuma cyera imbuto zo gukiranuka. Ese Imana hari ibintu yaba ishaka gukosora? Waba urimo gukiranirwa cyangwa wigaragura mu byaha runaka, Imana ikakunyuza muri icyo kintu kugira ngo wongere wibuke, utekereze ngo ariko Imana wasanga ishaka kunkosora. Icyo kibazo nacyo kibaza, ikemera ko ibi bintu bimbaho kugira ngo nongere ngire gukiranuka muri jyewe. Ese iyi covid yaba ituriho kugira ngo idukosore ibyo tudakora neza? Icyo nacyo tukibaza. Ni ibiki wumva muri wowe Imana ishaka kugukosora? Ikibazo cya 5, hari igihe ese Imana yaba ikunyuza muri ibyo ngibyo kugira ngo izakugire umuyobozi runaka, umuyobozi w'itorero, umuyobozi wa worship team, ukaba urimo kubinyuraho kugira ngo uzayobore worship team neza, kubera ko uzi ikibi cyo gukora nabi. Ibyo byose ukabinyuramo, numara kubinyuramo bizagufasha kuba waba umuyobozi. Reka turebe urugero kuri Yosefu. Murabizi neza ko nawe yanyuze mu mibabaro, ariko yageze aho aba umuntu ukomeye kwa Potifari, aba manager mwiza, arangije aba umuntu ushinzwe ubutabera, akajya acira abantu imanza zitabera bitewe n'ahantu yanyuze, inzira zose yanyuzemo, imibabaro yose yanyuzemo, akazarinda agera hariya. Ariko Imana yari irimo kumutegura kuzaba umuntu ukomeye, kuzaba umuyobozi ukomeye muri kiriya gihugu, akizerwa hariya hantu. Ese wowe Imana yabikunyuzamo kugira ngo tuzakubone uri umushumba w'itorero mwiza, tuzakubona ari umuyobozi w'itsinda runaka? Ibyo bintu nabyo ujye ubitekerezaho. Rimwe na rimwe hari inkuru ushaka kugira ngo tuganireho ntoya, ni nka story kugira ngo bibashe kumvikana. Hari umwana ngo wahoraga arira avuga ngo niwe wagowe aririra se, arangije papa we afata amagi, afata n'ibijumba. Ibijumba iyo utarabiteka biba bikomeye cyane, ariko iyo igi utarariteka riba ryoroshye cyane. Byose abishyira mu mazi, birabira, birashya, ikijumba cyavuyemo cyoroshye cyane, ariko igi ryavuyemo ahubwo ryakomeye. Rero ibi bibazo twakabinyuzemo, ahubwo tukazavamo abantu bakomeye, tukazavamo dufite imbaraga, tukazavamo hari ubundi butware dufite burenze uko twari tumeze. Ariko hari nanone hari abo ibibazo bigeraho ugasanga babaye nka bya bijumba,
umuntu agakonja, umuntu kuvuga bikamunanira, umuntu kugenda bikamunanira. Oya, ntabwo ari cyo Imana ireka kugira ngo imibabaro, ahubwo iyireka kugira ngo tubashe gukomera, tuzabe abayobozi bakomeye. Umuyobozi wanyuze mu bintu bikomeye, iyo abaye umuyobozi uko byagenda kose ntabwo yemera ko asubira hantu, ahubwo agira imbaraga akabasha kuyobora mu buryo budasanzwe. Nka Yosefu niko byamugendekeye, yanyuze hariya hose iwabo baramwanga, abavandimwe baramwanga, ariko agera hariya hantu aba umuyobozi udasanzwe, aba umuyobozi ukomeye, agira n'aho afasha nanone bene wabo. Ibyo ni byo bibazo bitanu nashaka kugira ngo mbabwire. Ni ibibazo byinshi ushobora kwibaza, ese ni ibiki birimo gutuma Imana ireka kugira ngo iyo mibabaro ikugereho? Ubitekerezeho mu mutima wawe, ubitekereze n'iki Imana ishaka ko mba cyo. Muri bya bibazo bitanu naguhaye ni ingero nkeya, ariko ni ibibazo byinshi ushobora kwibaza. Ibibazo rero ntibikaze ngo uhite wumva ko Imana yakwanze, ngo wumve ko Imana yakuritse, ahubwo tekereza ni iki ishaka ko mba cyo, ni igiki ishaka ko nkosora, ni iyihe myitwarire ishaka ko ngira, ni iyihe myumvire, ni iyihe myemere nongera kugira. Ese birimo biramfasha kongera kwizera Yesu Kristo? Ndasaba kugira ngo wandike inyungu wumva wigeze kugira mu mibabaro yawe. Imibabaro wigeze kugiraho, ese ni iyihe nyungu wayigizemo? Ibyo bizagufasha kureba none imibabaro aka kanya ufite ni iyihe nyungu noneho ushobora kubonamo, ni iki Imana igushakamo inyuze muri iyo mibabaro. Tekereza neza, wandike, ukore lisite, yikore, Imana iguhishurire, yongere ikwibutse, wongere uyikore, uvuga ati cya gihe byangendekeye gutya, nanjye hari iyo nanyuzemo, ariko ndababwiza ukuri, nanjye nayitekerejeho numva hari yangiriye umumaro. Uvuga ati ibi bintu iyo bitaba gutya ntabwo mba meze gutya, iyo bitagenda gutya ntabwo nari kwizera Yesu Kristo, ntabwo nari kwizera Imana ko ikomeye, ko ihambaye, ishobora kugukura muri iki kibazo ikakugeza aha ngaha. N'aka kanya rero hari ibyo nyuramo, ariko nkabwira Imana, nkabwira ati ndategereje ndebe ikizava muri iki kintu, muri uyu mubabaro ndimo kugira ni ikihe kintu nzaba. Erega umuhinzi, ni urugero ndimo gutanga, adafashe isuka ngo agende ahinge ababare, ntabwo ashobora gusarura, atakaza imbaraga, rimwe na rimwe ajye mu murima wahinge imbaraga zishire, ariko yongera asubireyo agahinga, igihe kizagera agire umusaruro, anezerwe. Natwe rero ibyo byose turimo kunyuramo hari igihe kizagera Imana ikatwereka icyo twashakaga, icyo yashakaga ko tugeraho. Ndashaka kugira ngo ukore iyo lisite, wongere utekereze, uvuga ati ariko ibi byose bindiho, Imana usenga, Imana iguhishurire, kwereke niba hari ibyo gukosora, niba hari ibyo ishaka gukora, yongere ikwibutse mu izina rya Yesu. Ibi byose tubinyuramo kugira ngo n'abandi bantu babone n'umugisha. Yesu Kristo ibi byose iyo atabikora, iyo atemerera iriya mibabaro, aka kanya umugisha w'uko turi abana b'Imana ntabwo tuba tuwufite, ariko aka kanya turawufite kubera igitambo, kubera umubabaro yagize. Natwe rero hari igihe tunyura muri ibi ngibi, ariko hakazagira ababona umugisha. Tujya tubibona, hari abarwanya intambara runaka bagapfa, abandi bakagira amahirwe bakarokoka, ariko aka kanya tukaba dufite igihugu kizima. Ibyo byose ni umugisha uturuka kuri ya mibabaro. Reka tubitekerezeho bantu b'Imana. Ni ukuri ndabashimiye cyane kubw'ijambo ry'Imana yampaye. Wenda dusoza, ndagira ngo mvuge ngo muri bihe byose ugize, byaba bibi byaba byiza, buri gihe ujye utegereza igisubizo ku Mana. Usenga Imana, utegereze igisubizo. Mana, ni ikihe kintu ugiye kunkorera kinyuze muri iyi mibabaro? Ese ko ndimo kwiga ishuri nkababara, nkiga ijoro n'amanywa, ni ikihe kintu Mwami ntegereje ikintu ugiye kuzampereza nyuma y'ibi ngibi? Ahubwo ntuzumve ko Imana ikwanzoya, ahubwo buri gihe ujye uhanga amaso Imana. Imana hari ibyo irimo kugutegurira. Ndabashimiye cyane, ni ukuri ndabakunda. Imana ikomeze kubana namwe, Imana ikomeze kubarinda. Igihe runaka kizagera twongere tubonane, twongere twishimane. Mana, turagushimiye, tugushimiye kubw'ijambo ryawe. Uwiteka Mwami, rigira icyo rihindura mu mitima y'abantu. Twebwe turavuga, ariko wowe ukemeza, ugahindura imitima y'abantu kugira ngo babashe gukomera mu gakiza. Mu izina rya Yesu Kristo nsenze kandi nizeye.
amen.